Ezera barikorera batura umwanya wo gukurikira Isango Star TV muri kitando cyo kuri uyu munsi. Ndizera ko aho uherereye hose uguwe neza kandi uri w'agaciro kuri twebwe abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'ibinyirazuba. Ndizera ko muguwe neza kandi n'abari hano indani mu mujyi wa Kigali ndetse n'intara ya gatandatu aribo ba diaspora. Ndizera ko aho bereye hose bameze neza, aho bashaka kudukurikira ndetse wa eshatu akadomo Isango Star akadomo rwa ukatubona imbona nkubone ndetse na radio yacu ukabasha kuyumva aho wibereye hano mu gihugu cyacu. Muri kino kiganiro cyacu The True Service ko twaba tubagezaho uburyo ki cyangwa tubaganirira namwe uburyo ki wakakiriye umukiriya uzukugana muri service zose waba utanga. Kandi muri kino kiganiro ndi yenyine muri mugenzi wanjye Fina jya muri mbanze muhe ikaze abanza basuhuze mbere ko dutangira ikiganiro by'umwihariko. Fi baramutse gute? Naramutse neza Eugene. Nanjye naramutse neza namahoro kandi ndizera ko n'abadukurikiye baramutse neza namahoro. Ya ni byiza cyane, ni by'agaciro gakomeye cyane. Burya dukunda kuvuga tuti iyo turamutse twese tugahurira mu kazi turi amahoro tuba tugomba gushima uhoraho cyangwa se gitare. Reka rero tubashimire cyane kandi dushimira namwe mwese mwakomeje gukurikira Isango Star TV guhera mu gitondo kuba twinjiye kugeza aya masaha, naho natwe twinje mu kiganiro cyacu cy'imitangire myiza ya service nkuko mumaze kukimenyera muri benshi cyane, aho tugenda tuganira ku bikorwa bitandukanye ariko turebera hamwe ikijyanye n'inozwa ya service, aho tugenda tukora cyangwa se nibyo tugenda dukora umunsi ku wundi. Bivuga tweza cyane kandi burya service nziza inoze kandi itangiye ku gihe burya iri mu bintu bituma umuntu business akora yaguka cyangwa n'igihugu muri rusange cyaguka, kuko buryo wakira umushyitsi wawe neza ejo n'ejo bundi aragaruka. Kandi umushyitsi mu Kinyarwanda ni umugisha. Kuri ubu rero abantu bakora business, umukiriya tugenda muri wa mugani w'umushyitsi mu rugo iwacu, umushyitsi ari umugisha, umukiriya twumve ko ni zahabu iyungurine ribaje n'amafaranga batuzaniye. Ya nibyo koko, reka tubabwiye tuti tugiye kubana namwe guhera kuri iyi saha kugeza ku isaha ya saa 4 zuzuye, aho tugiye kurebera hamwe mu by'ukuri ibitandukanye mu bijyanye n'inozwa rya service. Nagaseke tubapfundikire kugira ngo mu kanya tuze kugapfundura mu by'ukuri dusangira hamwe ibitekerezo ndetse twumva uko mubivuga kugeza ubu ngubu. Ndabizi neza ko tugeze kumera iyi cyumweru Eugene. Kumera cyumweru ni kuwa gatanu, icyumweru cyo gishize hari kuba ari wakira bagiye bakugana ukumva n'ukuntu niba ari aho bakunenga kuvuga ati kuwa gatanu ni wacyagiye uvuga ati nicare nekereze ese iki cyumweru gishize nakira abantu gute, kugira ngo biguhe ishusho y'ukuntu icyumweru kizakurikira uzakira abantu bagenda bakugana. Kandi ikindi ubu ugiye kujya muri weekend, abantu bagiye kujya muri weekend bagiye kuruhukira ahantu hatandukanye. Niba navanye stress Kigali nkashaka kujya kuruhukira enda nk'irubavu, najya muri hotel bakanyakira nabi, umva babanyongera stress kandi bashaka kugira ngo duhuke ya stress yanjye ishira. Icyo gihe koko biba ari bidashimishije nkuko dukunda kugenda tubabwira, twabwira tuti nyamuneka nubwo tuba tugiye kugera muri ya minsi tuba dushaka kuruhuka, ariko reka tubwire tuti mwebwe mufite inshingano ubwo turavuga nk'amahoteli, amaresitora ndetse no mu bindi birori bitandukanye. Reka tugerageze tubabwire tuti ese service yanyu muyiteguye gute kugira ngo mwakire abari bubagane kuri uyu munsi cyangwa se no muri iyi minsi ituri imbere. Ngira ngo wenda fiye mbere ko turi mu gice cya kabiri tuganira kuri insanganyamatsiko ariko nitambuka no kuri screen zabo, ngira ngo tubanze tumikira badutumye ko burya intumwa nziza nitumikira ku gihe kugira ngo batayakira bakazibanira cyane kibagirwa icyo bayitumye. Ngira ngo natwe tubanze tumikira badutumye mu buryo bucurangitse, tuze mu gice cya kabiri tuganira n'umutumirwa wacu ku nsanganyamatsiko muri kubona itambuka kuri screen zanyu, nko mugenzi wavuze ati haragase tugiye gupfundura mu kanya. Turagaruka mu kanya mu kwamamaza abatumye.
turashoboye umuhuza ukomeye ni MTN. izihirwe na MTN. muze twishime hamwe maze muhabwe impano buri cyumweru na buri kwezi. warakoze Rwanda, twujuje imyaka 20 ku bwawe. buri wese ahabwa impano. ohereza 20 kuri 2018 cyangwa ukande akanyenyeri 140 akanyenyeri 6 urwego maze wiyandikishe ku buntu. turi abanyu. amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Everywhere you go, MTN. Yolo, turayoboye. Momo, turashoboye. Umuhuza ukomeye ni MTN. With MTN Izihirwe, you get lots of weekly and monthly gifts to celebrate you for simply being an MTN customer. This is our way of saying thank you for allowing us to serve you for the past 20 years. Send 20 to 2018 or dial star 140 star 6 hash to join the celebration for free. Turabanyu. Terms and conditions apply. Everywhere. We're expecting big things from them this season. A new season with new ambitions. A new beginning with new challenges. Glory for players. Party for fans. Fight for your name. And join in the party. Bundesliga. New season is coming. waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese akubaza aho uhahira? Gana Bride Image maze ikwambike ukabya inzozi zawe. Barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza. Wow! Waba ufite ubukwe, uri umukobwa se urashaka ikanzu nziza? Ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image. Bride Image ni iduka ryambika abageni, rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge, ni muri etaje ya 2 umuryango wa 64. Tugufitiye amakote meza, amakanzu y'abageni. Ikindi kandi iwacu umukiriya n'umwami. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 41 25 04. Bride Image, kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu. Wow!
mugenzi genda Rwanda uri nziza umeka amahoro ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize ibirunga byawe ndahinga Sabyinyo na Muhabura Kalisi Bisuga byose n'ibindi ntavuze ni umusozo w'ibyiza bigutatse Rwanda genda Rwanda uri nziza umeka amahoro ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize ibyo birunga bitangiriwe ku ntango n'ikivuga ibitse umusango usabiza umusare ku mazi ntasitare we genda Rwanda uri nziza umeka amahoro ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize ufite na parike nziza n'akagera gatereza bagasuye genda Rwanda watatswe na Rurema reba abana bawe tuzagukorera tuguteze imbere maze baje kugusura basange ukeye Rwanda genda Rwanda uri nziza umeka amahoro ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize genda Rwanda uri nziza umeka amahoro ibyiza bigutatse Rwanda ni byinshi cyane sinabivuga ngo mbirangize genda Rwanda uri nziza Isango Star. turagarutse mu gice cyacu cya kabiri cy'ikiganiro cyacu The True Service aho tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko nk'uko tumaze kubibabwira muri kubona itambuka kuri screen zanyu akaba ari insanganyamatsiko igira iti se serivisi yuzuye kandi inoze igeze ku rwego ku bantu bakora akazi ko gutwara ba mukerarugendo cyangwa no mu mahoteli aho turi kumwe n'umutumirwa wacu guturuka muri RDB ngira ngo tubanze tumuhe ikaze muri kino kiganiro cya The True Service ikaze muri studio za Isango Star TV. Murakoze. Akaba yitwa Emmanuel Nsabimana akaba ari umuyobozi ushinzwe service n'ibigo by'amahoteli n'iby'ubukerarugendo muri RDB. Ubwo ndizera ko buri wese nituvuze RDB ahita byumva ibijyanye na imitangire service aba mu mahoteli no ku bantu bakira ba mukerarugendo, amaresitora n'amabare byose birimo. Ngira ngo ndiko mbere yuko twinjira kuri insanganyamatsiko by'umwihariko burya uvuga ati umwe ruturuka ibukuru gakwira hose. Burya iyo umuntu mukuru hari ufata nk'ikitegerezo hari show nziza akweretse biba byiza ko buri wese ayigenderaho. Impamvu ngarutse kuri nge nagira ngo mbere kwenda ko twinjira mu nsanganyamatsiko wenda indani kugira ngo banze uduhe nk'ishusho nkamwe nka RDB nk'ikigo iyo umuntu akigera iwanyu yakirwa azidi muri service yose yabaje kwaka akiyagira uko yakirwa kurinda agiye kugira ngo n'ibindi tujyamo byo byose turanze kuvuga ko niwanyu ukuntu bimeze
umwanya ni wanyu murakoze. Murakoze. Mu by'ukuri ntabwo cyoroshye cyane ariko ndagerageza. Gusa RDB murabizi ko ari ikigo cy'igihugu cy'iterambere ariko gishinzwe ibintu byinshi cyane bitandukanye. Wenda hari serivisi z'ingenzi umuntu yavuga yihuse kugira ngo abantu bumve RDB ikikora. Icya mbere mu nshingano za RDB harimo attracting investors, no kuvuga gushakisha abashoramari baza gushora imari mu gihugu, bashobora b'imbere mu gihugu cyangwa se abo hanze y'igihugu mu rwego rwo kwihutisha iterambere. Icyo ni kimwe. Hanyuma ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo dushinzwe n'ibijyanye no guteza imbere ubukerarugendo mu buryo bwo kumarketinga no kwita ku bigo na serivisi byose zijyanye n'iby'ubukerarugendo. Ikindi cy'ingenzi nanone muzi ko dufite na registration office, no kuvuga ngo umuntu wese ushatse gufungura company mu gihugu agomba kujya muri RDB. Dufite office bishinzwe, dufite registrar general ushinzwe kwandika company yari yose bikurikije itegeko ry'amakampani, abo bose bazi iwacu tukabafungurira amakampani. Uti rero mwakira muta abantu ishusho kwakira abantu ni ibisanzwe mu by'ukuri twe nk'abantu n'ubundi bateza imbere serivisi. Icyo twitaho nuko tubanza kugira umuntu aho winjirira ubona ko byibuze winjiye muri RDB uburyo hakoze. Tukaba by'umwihariko dufite desk iri kuri reception cyangwa kuri front. Iyo ukimara kwinjira kuba security uhita uhingukira ku muntu ushinzwe gusa kugira ngo agende arangira abantu serivisi zitandukanye aho zaba ziri. Niba hari inama ihari icyo gihe bafite amakuru ajyanye n'inama irabera muri sale ya kangahe, irakorwa nande, amasaha angahe, kugira ngo atange amakuru noneho umuntu ataza kuyobagurika. Kubera ko izo serivisi zose navuze zitangirwa muri etage nini y'amagorofa 6, bivuze ngo ushobora kuyoba uzamutse. So rero uhera kuri reception ukakurangira, byaba ngombwa akaba yagutwara akakugeza muri lift noneho akagushyikiriza umuyobozi ukwakira. So buri departement rero igegera abantu bakira abantu noneho bitewe n'ikibazo ufite bakabagufasha muri ubwo buryo. Ariko numva icy'ingenzi nuko iyo front desk kidufasha cyane no kugira ngo abantu batabibagurika. Kandi ahantu twakira abantu henshi ni mu kwandika companies, company registration. Twakoze ku buryo ariyo tubanzirizaho hasi, no kuvuga ngo ukinjira ukigera kuri ya desk mu ruhande rwawe rw'ibumoso niho bandikira za company. No kuvuga ngo biroroshye guhita ubona abantu bagutegereje bashobora kugufasha kwandika company. Ku bukerarugendo noneho mu ruhande rw'iburyo ukinjira mu muryango niho abashaka kugura amatike yo kujya gusura iby'ubukerarugendo naho ngo bakorera. Urumva handi za services zishobora kuba zigira abantu cyane, abakira cyane, twagishyize kuri floor aho zishobora guhita zimenyekana cyangwa se biva ko ni ishusho nziza cyane na buri wese umva ko serivisi ikenerwa cyane igomba kuba hafi kuri binatayina ngo iyi serivisi n'ibijyane bajyane hejuru ko n'urugero rwiza cyane turabashimiye. Yego. Ariko nanibagiye no kuvuga ko tuba dufite na notaria abanotifiya, iyo nayo ikurikiyeho. Izo zose zishinzwe abantu benshi ziri hasi kuri floor ya mbere. Ndetse tugira n'icyitwa one stop center. Ni ukuvuga babandi bafungura business ariko hari andi makuru bakeneye kumenya, ibijyanye na Rwanda Revenue, ibijyanye n'irembo services, ibijyanye na environment assessment. Ibyo byose hari indi office bishinzwe ku buryo serivisi zose zibona hariya ukahava bimeze neza byanze birakemutse. Urakoze cyane rwose kutweretse ishusho mbonera igaragara cyangwa se iri muri RDB, ni byiza cyane. Ariko noneho twakongera tugasubiraho inyuma ho gato ya Bwana Emmanuel tukibaza tuti se nkamwe mufite mu nshingano kwakira abatugana kugeza ubu ngubu mubona bigeze hehe? Ngiye navuga ko kugeza ubu wenda duhereye ryari, ariko mu by'ukuri ubwo umuntu wenda yakwiye nk'igihe runaka, wenda nko myaka 15 imyaka 5 10 ishize. RDB yatangiye kubaho, yabayeho muri 2009. Byumvikana ko wenda umuntu ashobora gufata nk'imyaka 6 ishize. Ni 6 ko ni 9 mu mazi. Ndibuka hari gahunda tujya tugira, ubukangurambaga tujya tugira bita na yombi, bwatangiye muri 2012. Icyo gihe mitangira serivisi twarebaga muri rusange mu gihugu hose private sector ikorera. Nubwo ngubu twita cyane ku mahoteli n'ubukerarugendo kubera abandi bafite izo nshingano, ariko icyo gihe twarebaga private sector yose. Ubwo bukangurambaga rero bwatangijwe ku
kubera ko serivisi zari mbi mu gihugu. Hari ikigereranyo kijya gikorwa n'icyo bita World Economic Forum, umuryango w'ibihugu cyangwa w'abacuruzi ku isi, kigenda kirankinga ibihugu mu buryo bw'imitangire serivisi. Icyo gihe twari ku mwanya wa nyuma muri East Africa. Ni ukuvuga mu bihugu bitanu twari abanyuma muri serivisi. Kwinoza ubwo ngubwo bo babyita ngo ni customer orientation, mbese kwita ku bakiriya. Twari abanyuma, ariko 2014 kubera ubwo bukangurambaga twavuye ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa 4. urumva tuzamukaho rimwe. Umwaka wakurikiyeho tuza ku mwanya wa 2, ni ukuvuga 2015. So mu myaka 2 ishize tugende kuri icyo kinyana n'ubundi ubu ngubu u Rwanda muri rusange imitangire serivisi turi ku mwanya wa mbere, ubwo ndavuga muri East Africa, ndetse imyaka 2 ishize yose twari ku mwanya wa 2 muri Afrika yose. Byumvikane ko ntekereza ko nubwo tutaragera aho dushaka kugera, ariko hari ikigaragara ko imitangire serivisi yagiye improvinga mu gihe zitandukanye. Wenda urakoze cyane kubwo gusobanura duhaye Emmanuel, ariko ikibazo ngiye nagira ngo babaze no gukura mu rujijo abashaka ko badukurikiye, kuko hari uko mwatangiye RDB ikusa muri rusange imitangire serivisi muri rusange, abikorera ku giti cya wenda abacuruzi, abacuruza za kenkayori, abacuruza muri rusange, ariko kuri ntago ariko bimeze. Ngira ngo wenda kuvana abaturarwanda muri urwo rujijo, tubwire ese inshingano musigaranye ukingiye cyakwa nziza, ariko abadukurikiye bose nabo bazizi, musigaranye nizihe izo noneho mwari mufite mbere ubu zisigaye zibarizwaho kugira ngo tuvane abaturarwanda muri urwo rujijo? Murakoze. Mu by'ukuri inshingano muri imitangire serivisi ni y'umunyarwanda wese. Burya ikigo cyose cyagombye kwiyumvamo ko gutanga serivisi nziza bibareba no kuzikangurira abandi. Ntabwo bishatse kuvuga ko inshingano zavuyeho burundu ko twigisha, nk'uko iyo mvuga gutya kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo, umunyarwanda wese arumva kumva gutanga serivisi ari byiza. Ariko wenda by'umwihariko ngira ngo mu mwaka ushize cyangwa imyaka 2 ishize hari itegeko rishya rishyiraho ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere, Rwanda Governance Board, RGB. Bacyongereye nabo inshingano zo kureba imitangire serivisi mu bigo bya leta n'ibyigenga. Ngira ngo mu rwego rwo kugira ngo abantu ibyo bashinzwe bagende babikora neza cyane, biba ngombwa ko RDB baduha umurongo wo kuvuga ati mukurikirane ubukerarugendo bufite akamaro mu gihugu, bwinjiza amafaranga menshi, mugire focus, ingufu ntimuzitakaze muri secteur zose, mwite ku bukerarugendo, amahoteli n'amabare, mureke ko imitangire serivisi, ubwo ndavuga ku bijyanye n'imitangire serivisi, ntite ku zindi serivisi zindi RDB ishinzwe, ariko by'umwihariko customer care twita cyane muri ibyo bigo by'ubukerarugendo n'amahoteli. Bitavuze ko iyo dutanga message n'abandi barayifata, burya abakerarugendo bashobora kujya muri banki, naho ni ngombwa ko bumva ko serivisi kwitanga neza, kujya ku nzego z'ibanze, ushobora kujya ku mavuriro, ariko RGB nyine katubwira iti kandi twumvise ari byiza, muze nawe ubukangurambaga yageze ishyiraho noneho ubwo bufata igice cyose bwitwa nk'uwikorera, ikavuga iti mufatanye n'abandi. Ni ukuvuga wenda niba uri regulator w'ibya transport tuvuge nka RURA, RURA nayo yishyiremo akabaraga, irebe ivuga iti imitangire serivisi iteye gute. Hanyuma BNR n'urugero muri financial sector, banke, aho hose BNR nayo ibe yashyiramo akagufu mu bijyanye n'imitangire serivisi, bagende donc bagerageza bagira focus muri buri sector, kuko akenshi iyo regulating sector ni wowe uyizi, ni wowe uzi ibyari ubuze uti serivisi iyo zitagenze neza hari aho byapfiriye. Mu gihe ngewe uzi iby'amahoteli n'ubukerarugendo cyane, hari igihe nakwibwira ko serivisi yagenze nabi muri banka, ariko wenda ari ikibazo cya procedure uko zikorwa. So turavuga tutireka izo nshingano tugenda tuzigabanya. So ariko muri rusange RGB
niyo itureberera twese ikadusaba na raporo na monitoringa tukababwira tuti muri sector yacu imeze gutya muri sector yindi imeze gutya nabo ntibyabuza kuzabatumira bakabaganira serivisi yindi imeze muri rusange mu gihugu kuko bakora n'ubushakashatsi bwimbitse baba bafite n'amastatistike ku buryo babaha ishusho y'igihugu muri rusange. urakoze cyane bwana Emmanuel tubwira yuko mu by'ukuri turacyari kumwe n'umuyobozi waturutse muri RGB aho turimo turebera hamwe ishusho rusange y'ibijyanye n'itangwa rya serivisi kugeza ubu ngubu ariko twibanda cyane cyane ku bintu bijyanye n'amahoteli. Nyamuneka iyo tuvuze hoteli murabyumva neza, ni benshi cyane mwagiye munenga cyangwa se bamwe bagashima mu itangwa rya serivisi kugeza ubu ngubu ry'amahoteli dufite hano mu Rwanda. Ariko wenda tukiri aho ngaho bwana Emmanuel twasubira inyuma gato tukarebera hamwe ku kijyanye n'ubukerarugendo kugeza ubu ngubu nk'uko wakomeje kugenda bidusobanuriraho. Buriya iyo tuvuze ubukerarugendo hariho benshi cyane bumva yuko hariho utagomba wumva yuko we bitamureba nk'umunyarwanda kandi akaba ari umunyarwanda dufite hano mu Rwanda ariko akumva aracyafite ya myumvire yo kumva ngo njye bira ntago bindeba. Ese kugeza ubu ngubu nk'ubukerarugendo mu Rwanda rwacu bigeze hehe? Ubukerarugendo ntabwo butareba mu by'ukuri. Umukerarugendo ntabwo ari uri kugendera kuri pasiporo wenyine cyangwa wambuka bagashyiraho visa. Biterwa wenda n'ubusobanuro abantu batanga na definisiyo zitandukanye, ariko mu buryo rusange tugira abakerarugendo bashobora guturuka hanze y'igihugu bakazana amadovize, ariko tugira n'abakerarugendo b'imbere mu gihugu. Dushobora kugira expatriates batuye mu gihugu bashaka kumenya igihugu cyacu ko giteye. Hari n'abanyagihugu batembera. Twese akenshi usanga mu weekend twamaze ubu tugiye mu Kagera twageza twese turabakerarugendo dushobora kuba abakerarugendo. Ubukerarugendo rero nubwo wenda ntazanye imibare neza uko iteye uko ihagaze, ariko mu kigereranyo ntekereza mu myaka mikeya ishize kugeza nko mu myaka 2-3 ishize ubukerarugendo bw'u Rwanda bugenda bwiyongera. Ngira ngo ku kigereranyo cy'10%, nubwo wenda imibare ntarebye neza mu gitabo ko ari uko yaba ikoze, ariko twegereye aho ngaho 10% mu bijyanye na revenues ziva mu bukerarugendo. Ubukerarugendo burimo byinshi, hari abashobora gusura ibintu nyaburanga birimo amaparike, hari gusura ibintu bijyanye n'imyenda n'umuco, cyo nacyo ni ikindi, za mize heritage zindi zitandukanye, ahantu nyaburanga ahandi hatari amaparike, kuzamuka imisozi, ibyo byose burya n'ubukerarugendo, landscape, ahantu hakoze neza. Hari n'ubukerarugendo bushingiye ku nama tujya tugira ku nama, no kuvuga ibyo twita ngo ni MICE. Ubwo nabwo umuntu ko bwazamutse cyane ukurikije wenda nko mu myaka 5 ishize. Hari nabwo ikigereranyo kijya gikorwa n'icyo bita International Conference and Convention Association ICA mu Kinyarwanda, sinzi ko nakigira, ariko umwaka ushize Kigali ubwayo yari iya gatatu muri Afurika, ivuye ku mwanya wa 21 ngira ngo muri 2013. So nabyo bikwereka ko ubukerarugendo bw'u Rwanda inama zigenda ziyongera. Kenshi iyo izo nama bareba nizizana ba mukerarugendo baturutse hanze. Abakerarugendo bwo binjira baturutse hanze mu bihugu byo hanze bamaze kurenga miliyoni. So bikwereka ko ubukerarugendo bw'u Rwanda burakora cyane, ariyo mpamvu dushyira ingufu muri serivisi kugira ngo abantu badusure bashobore kutabishimye bazagaruke babwire n'abandi ko wenda tukiri aho ngaho. Orgene, hari ikibazo nigeze kumva bamwe bagiye bibaza cyane cyane urubyiruko dufite hano mu Rwanda, vuga bati mu by'ukuri nk'u Rwanda rwacu mu bijyanye n'ubukerarugendo, amashuri twiga, mu by'ukuri ubona yuko nk'abanyarwanda twamaze gutera imbere cyangwa se badutekerejeho batuzanira ibigo bitandukanye byo kutwigisha kwakira nayo kugira wa mutima wo kwakira neza, customer care and service, nk'ibyo ngibyo byose. Ariko noneho ugasanga yaba ari mu maparike yaba ari mu mahoteli atandukanye turacyafite ya myumvire yo gukoresha ba bantu baturutse hanze. Mu by'ukuri ubona ni ikintu benshi cyane barimo bagenda bibazaho bakavuga batese biriya babiterwa n'iki? Ese ni ukubera iki? Ese ni ukubera ko twebwe tudafite standard ihagije mu bijyanye no kwigishwa cyangwa se kwakira neza abatugana? Aho ntekereza ko wenda hashobora kuba ibintu byinshi, ariko n'imyumvire nayo ishobora kuhaba.
ni ukuvuga ngo ingufu tugenda dushyiramo wenda tuzi muri iyo myaka 5-6 ishize nta nubwo n'ubukerarugendo mbere ngira ngo hakibaho urutepeni ubukerarugendo byavugaga ingagi kujya gusenga no kuvuga n'ibirunga no kuvuga ishuri ry'ubukerarugendo sinzi hari ishuri nka rimwe ryari rya segonderi n'amashuri nayo agiye agenda abaho mu myaka ishize ngira ngo uhereye ku mashuri amwe n'amwe ariho y'ama universite tumaze kugira universite nk'enye cyangwa 5 zigisha ibyo bintu birashoboka ko mu myumvire twari dufite ubukerarugendo bugitangira gushyirwamo ingufu twagomba gushakira abantu hanze kubera ko tutari dufite abantu imbere mu gihugu babyize cyangwa se babizi cyangwa se babyitaye hari nayo myumvire yo kumva ko gukora mu mahoteli gukora mu kabari ari ibyo abantu cyangwa babuze akazi iyo myumvire rero ishobora kuba harakiriho gusa wenda ntabwo nemeranya cyane n'abavuga ko tugikoresha abanyamahanga cyane kuko mu by'ukuri hari amahoteli manini dufite ushobora kujyamo ugasanga dufite abana fagiti zirahari abana barangije mu bigo bimwe nka za Kira za RTUC za Polytechnique zigisha muri ayo mahoteli y'ama 5 star ugasanga wenda hari imyumvire igihari nka manager mukuru ugasanga n'uwaturutse baracyashaka umu expert ariko abamwungirije bagashaka abo ngabo ariko njye nibwira ko atari bibi nanone guhita uva mu ishuri ukajya kuba general manager wenda experience itarabaho nabyo bishobora kwangiza service ku buryo bumwe so nibwira ko rero gradually ko tugenda buhoro buhoro abantu bigira ku bandi dushyiramo ingufu ngira ngo ubu ngubu RDB by'umwihariko turi gukorana n'abandi ba partners hari Mastercard Foundation iri yashyira ingufu mu bintu byo gutraininga abakozi kuri level yo hasi bakabazamura kuri rwa management kugira ngo bongere skills zabo nabo bashobore gufata iyo myanya so nibwira ko umuntu umwe cyangwa batatu cyangwa se wenda na benshi bashobora kuba batarabona akazi bitavuga ko 100% tudafite abantu b'Abanyarwanda bari gukora muri hoteli Manukira aho ngaho hari icyo komojeho nanjye nifuzaga kugira ngo itena nakikubazaho kujyanye nka RDB mva ko hari mu rwego rw'amahoteli n'ubakira bamukerarugendo ese hari nk'amahugurwa mujye mutegura mwebwe nk'ikigo cyo kugira ngo muzamurire ya myumvire y'abakozi cyangwa ubumenyi bwabo mu kijyanye n'imitangire service cyangwa uko bakakira ababagana amahugurwa mujya muyateganya kuyakora wenda cyangwa bati hari ukuntu ushaka guteganya ati kabiri mu mwaka kangahe mwaka mujye mubiteganya amahugurwa nyirizina mu buryo bwo kwigisha ashobora gukorwa mu buryo butandukanye nabanje kuvuga ko hari ubukangurambaga bwa yombi dukora muri ubwo bukangurambaga akenshi tugira activities zitandukanye buri mwaka zikorwa hakaba campaign zitandukanye umwaka ushize uyu mwaka kwezi ngira ngo kwa 4 kwa 5 twari dufite ubukangurambaga bwa yombi ariko kuvuga ngo haranira kwanga service mbi ubwo ni kubagenerwa bikorwa kubagenerwa bikorwa iyo twakoraga ibyo twabwiraga abagenerwa bikorwa kugira ngo nabo bazamure imyumvire bapushing basunike abatanga service bumve ko iyo nze ko service ari mbi ndi wihakane uburenganzira aho nawe urarwanira kwiga kugira ngo umenye gutanga service neza cyangwa tujya kukubremye burya rero uyu munsi umwe twakoraga n'abaturage basanzwe ariko ejo tugahura n'amahoteli n'abanyiri bigo n'abakozi tukabigisha muri rusange amahugurwa arategurwa tukayakora mu gihugu hose dufatanyije n'abafatanyabikorwa kuko nkatwe nk'abakozi twenyine ntitwabishobora ariko tuba dufite abantu bikorera ku giti cyabo dukorana nabo bakora amahugurwa yateguwe na RDB bakagenda bakabigisha specifically ku bijyanye no gutanga service ndetse n'ubumenyi buri tekinike mu gutangira service sinzi wenda uti imibare ku mwaka tubivuga mu buryo bw'intara cyangwa se bwa quotas akenshi iyo dushoboye nka buri quota no kuvuga amezi 3 buri mezi 3 hari uburyo dukora circulation mu gihugu tukajya muri ya migi minini cyane igerwaho iyi ngiyi yunganira Kigali ariko n'indi migi nyango y'cyaro wenda tutarageramo ama district tutarageramo nayo afitiwe gahunda ariko ibyo birakorwa urakoze cyane ngira ngo wenda fitwa banze gufata akaruko gato ariko akaruko twafata twakukurikirana igikorwa n'ubundi RDB kuko ubona bimajijo abaturarwanda kwiyumvamo kugira ngo
bakore niba twe nituvuge ko abaturutse hanze rero bamukerarugendo natwe tuba bamukerarugendo igikorwa rero bise ngo nitembera u Rwanda ngira ngo dufate akaruko gato yadukurikirana kubw'iki gikorwa uko cyari giteye ukuntu abanyarwanda babyishimiye uko babyikikaga uko babyakiriye cyo ku muntu kuri technique badushiremo iyo video berekana tembera u Rwanda turagaruka mu kanya. Ku ikubitiro abanyarwanda barenga 120 nibo bitabiriye gahunda ya tembera u Rwanda igamije gukundisha abanyarwanda kugira umuco wo gusura ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda. Batembereye mu rugendo rw'iminsi 2 basura ibice nyaburanga bishingiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda biri mu turere twa Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza na Huye. Mu bice by'ingenzi bifite amateka akomeye basuye nko kwijuru rya Kamonyi ryatuyeho umwami Yuhi Mazimaka. Banasura Ishyogwe hatuwe n'umugabekazi Kankazi nyina w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Leon Pierre na Kigero wa gatanu Ndahindurwa. Banasuye ibisi bya Huye byatuweho na Nyagakecuru wayoboye aka gace mu myaka 100 nishize akaza kugaruzwa na Ruganzu n'ingabo ze z'ibisumizi. Banasuye urutare rwo kwa Kamegeri rwatwikiweho y'Ukamegeri ku ngoma y'umwami Gisanura Mibambwe Sekarongoro Mutabazi. N'urugendo rwanyuze abanyarwanda bavuga ko barushijeho kumenya byimbitse amateka y'u Rwanda. Nanyuraga ku rutare rwa Kamegeri nkabona ahantu hasanzwe nta mateka hafite niko hameze ariko ubu ngubu nzi impamvu rura rutare ruhari. Nanyuraga no ku masuka ya papa nkagira ngo ni umutako w'intara y'amajyepfo ariko ubu ngubu namenye icyo ari amasuka asobanuye. Nasuye cyane ahanshimishije mu hantu hose nasuye ni kwa Nyagakecuru ahatuye kumenya amateka ye kumenya uko yirindaga kumenya ubwenge Ruganzu yakoresheje kugira ngo afate yigarurire kano gace kose yayoboraga. Ikindi nkuko batubwiye byerekana ubuhangange bw'abagore bacu abanyarwandakazi kandi Butare ntago nari nyizi gutya nubwo nagendagamo mureke tumenye n'ahandi hatandukanye mu gihugu cyacu. Umuyobozi mu kigo cy'igihugu cy'iterambere ushinzwe ubukerarugendo Kariza Berize ashishikariza abanyarwanda kumenya ibyiza bitatse igihugu cyabo ashimangira ko bizagira uruhare mu kumenyekanisha u Rwanda mu ruhando mpuzamahanga. Twifuje gutangira kino gikorwa cyangwa buno bukangurambaga duhereye ku bukerarugendo bushingiye ku muco n'umurage wacu kuko twibaza yuko ariyo element dufite itandukanyije n'ibindi bihugu. Ikindi nuko nitwabimenya ubwacu nitwamenya ibihari mu Rwanda ibyiza by'u Rwanda dushobora gusura tuzagenda hanze mu bindi bihugu tube aba ambassadors tube nabo abakangurambaga kugira ngo tukurure abamukerarugendo bandi. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB garagaza ko abanyarwanda muri rusange 37% basura pariki. N'umubare iki kigo kivuga ko ukwiye kuzamuka nibura ukagera kuri 40% mu gihe abanyamahanga bihariye 60%. Muri iki gihe cy'amezi 3 ngo gahunda ya tembera u Rwanda izarushaho kureshya abakerarugendo b'abanyarwanda kugira ngo nabo basure ibice nyaburanga by'igihugu ndetse bagira uruhare mu mafaranga yinjira mu gihugu. Izanafasha ngo kandi kugaragaza ibice nyaburanga by'u Rwanda ahanini bititabwaho cyane ndetse n'icyakorwa kugira ngo nabyo bitezwe imbere. Ku ikubitiro ngira ngo mumaze gukurikirana icyo gikorwa cya tembera u Rwanda nkuko yamaze kuvuga ko Emmanuel yamaze kubisobanura ko hari imyumvire abanyarwanda bamaze kugeraho kuva ko kutembera cyangwa kureba ibyiza nyaburanga biranze bitatse igihugu cyacu atari iby'abanyamahanga ko natwe tugomba kubigeraho kugira ngo tumenye ko hari henshi cyane mu Rwanda utazi cyangwa uva mu mateka ukumva ko ari nk'umigani kandi harabayeho. Tembera u Rwanda rero ufatanyije na RDB ubashe kumenya ibyiza nyaburanga dufite mu gihugu cyacu. Tugarutse muri studio zacu hano Emmanuel bivuga ko hari insanganyamatsiko nubwo twagiye tusasiraho ku bindi kugira ngo n'uwo tuzenda kureba ishusho aho igeze hari icyo aba yabanje kugira ngo bibere twagiye tugaruka ku bibazo bigiye bitandukanye yaba ko umuntu asigaye abanyamahanga ni gute bakirwa ese muri gahunda tembera u Rwanda imeze gute ako icyo twaragira ngo tuze kurasa ku ntego kutanyamatsiko turi kurebera aho ari kurase imitangire service yuzuye kandi inoze mu mahoteli n'abantu bakira mu kirarugendo kuri igeze ku ruhe rwego niyo nsanganyamatsiko tugira ngo ubwo niyo mpamvu isa n'imizana muri iki cyaha cya nyuma kugira ngo utwereke iyo shusho muri rusange ishusho mbonera kugeza ubu ngubu aho igeze kandi ikindi nabo tubabwira mu dukurikiye ku murongo wa telefone urafunguye tuzo kwakira mu kanya reka abanza tubwire kuri iyo shusho. Murakoze ngira ngo ndabirebera n'ubundi muri rusange nkuko natangiye mvuga ishusho iragenda kujya kuba kimwe kuko
birabigereranya wenda naberetse nababwiye akenshi byibanda kuri ba mukerarugendo baba baje mu gihugu baje mu nama by'uyu muryango we ubushakashatsi bugenda bukorwa hakabona amastatistike atandukanye tuvuge ku kibuga cy'indege abantu basohotse bava mu gihugu ukabaza uti mwishimiye serivisi mute bimeze mute so again ugereranyije mu myaka 5 ko byari bimeze yashize umwaka ushize nibwo twavuga ko turi nko kuri 72% byo kwishimira serivisi zitangwa yego ariko tuvuga tuti turashaka kuzamuka target byibuze no kugera kuri 90% muri vision 2020 ko kugera ku ijana biragorana kuko ni serivisi ni umuntu ariko turarwana ku ijana ryaba byibuze 2020 ubu ni imyaka ibiriza 90 twayigezeho tukaba dusigaje no kurwana n'10 naryo tureba uburyo wenda muri gahunda y'imyaka 7 izajya kurangira nabyo twabirangije so wabigeranyiriza aho ngaho nubwo uyu mwaka tutarabona imibare ubushakashatsi wenda isohoka nkuko nabwiye RGB n'ubundi irakora igakora ibigereranyo ikabisohora so turi hejuru ya 70-75 arebera aho ngaho ariko dufite iyo ntumbero yo kuvuga ngo tubigire 85-90 kandi nizera yuko nge numva yuko dufatanyije hamwe hari cyakorwa yes so ibikorwa rero ni byinshi service ubona ko zahindutse mu by'ukuri hari ivugururwa ririmo abantu bamaze kumva ibintu ngira ngo muzi n'itegeko ry'ubukerarugendo twatangiye gushyira mu bikorwa rishyiraho standard amabwiriza abantu ibyo bagomba gukora kuko hari n'igihe abantu baba batazi neza icyo bagomba gukora ariko noneho mwabashyiraho ibyo bintu muti mushaka license bigatuma bamenya icyo bagomba gukora bikabunganira mu gutanga serivisi njye navuga ko muri rusange ubona abantu bishimira serivisi zihari ntabora mu tuntu dukeya bagakomplaininga ariko niyo mpamvu nyine natwe duhozaho tukora ubukangurambaga twigisha turwana no kutwanaho ni byiza cyane urumva ko mu by'ukuri adufashije kutubwira uko bimaze kujya cyangwa se aho tugeze kugeza ubu ngubu ariko nyamuneka turacyafite urugendo runini turacyafite inzira ndende muri rwego rwo kugira ngo twumve yuko twakubaka umusingi wacu cyangwa se twakumva yuko tugomba gukorera hamwe cyangwa se tugafatanyiriza hamwe tukubaka igihugu cyacu dutanga serivisi nziza wenda tukirangwa Orgene dusaba no ku buhanga bw'ibyuma ko baturekurira umurongo wa telefone tukumva n'abadukurikiye ko hari icyo kibazo cyangwa inyunganizi bashaka kuduha bashaka no kunenga cyane cyangwa se bagashima ni byiza cyane wenda ndashaka kugira ngo tugarukeho gato cyane ku kintu dukunda kugenda tuvuga muri iki kiganiro dukunda kurebera hamwe serivisi nziza yuzuye uko iteye uko ibihagaze mu by'ukuri hari ikintu wavuze uti no mu maresitora tugerayo no mu mahoteli tugerayo ariko nk'abatumirwa twatumiye baturutse mu kigo gikomeye kandi mu by'ukuri bafite mu nshingano twashakaga wongereho cyangwa se wongere utwunganire ku kijyanye na serivisi inoze ubundi ni ihagaze gute ibimeze gute mu serivisi inoze ni byiza kubivugaho nubwo ari deba yaba ndende no kubivugaho gato muri make burya iyo uhagurutse iwawe ugiye ku kabari cyangwa ugiye kuri resitora hari icyo kikujyana mu by'ukuri kandi watangiye business nawe aba akeneye kwakira amafaranga kugira ngo atere imbere njye nibwira ko serivisi wita inoze cyangwa nziza biraterwa cyane nuko wakiriwe ukihagera ukigera aho ugiye gushaka serivisi baguhaye ikaze bate bunini nicyo cya mbere mu cyongereza bongeza bavuga ngo first impression buryo usanze bakwiteguye kuko ubundi utanga serivisi yagombye guha yiteguye abantu atazi aho barava iyo bahageze rero uburyo bakwiteguye smile uburyo bakwakira yaba ari n'abasekirite wenda aho basaka nabo babikora mu buryo bwa serivisi nziza kuko mu mutekano twese turabyumva ariko akubwira neza anakunza kugusuhuza wenda hari abatazi gusimayiringa nabyo si ikibazo kinini ariko ubona ko umuntu isura akwishimiye akagusuhuza akakukaribisha noneho akakugeza aho ugomba kwakirwa serivisi ikindi hari ibyo ntibihagije kugira ngo serivisi ibe inoze ibyo uje gushaka wenda twafashe urugero rwa resitora cyangwa bare ibyo uje gushaka ugomba kugira umuntu uza kukubaza icyo wifuza so akenshi turavuga tuti ni byiza ko ibintu muba mwarabyanditse ahantu kugira ngo serivisi zise zibe consistent ntuze kubimbwira mu mutwe umbwira uti urashaka iki dufite iki n'iki oya mubyandika ahantu mubimpe
tubwire dushobora gusoma ariko wenda niba utafite umwanya wo gusoma nagufasha sibyo so izo nizamenye tuba tureba hanyuma ni byiza ko ikintu mweretse umukiriya kiri kuri menu kigomba kuba gihari kuko iyo nsabye ikintu ukagaruka ukambwira uti cya kintu nta gihari hindura ikindi serivisi bitangiye gupfa bitangiye kwangirika ibyo ni nabyo bikunda kubaho cyane ikindi speed ni ukuvuga kwihutisha serivisi ubwo ni n'igihe katubyite igihe ufata uza kundeba unzanira iyo menu ufata serivisi igihe ufata ujya guprocessing icyo nagusabye ibyo byose birakunda kuko abantu bararambirwa muri serivisi igihe kinajyana iyo maze gukonsoma unyishyuza mu gihe kingana iki abantu kuko bakunda kwibagirwa kumva ko umuntu wamaze kumuha icyo muhaye byarangiye nkakenera facture ku buryo nagera naho nkenera guhaguruka nkigendera so ibyo byose rero birakombina noneho nibyo nagusabye se aho babikoze bakoze ibyo ibyo nasabye ko mbishaka bishimishije urumva ni ibintu byose uhuza uteranya hanyuma uburyo ugenda unyintertaininga cyangwa se unyitaho muri cyagenda gufata ya serivisi ubwo twavuze restaurant ariko wenda na bank nubwo atari turi kuvuga ngo ntabwo umuntu uri gukora operation uri gufata amafaranga bibujijwe ko aba yakuganiriza atubundi bona bimeze gute hari twakosora ashobora kuganira ibijyanye no ko bank zimeze ariko iyo interaction iri hagati y'umukiriya n'utanga serivisi niyo ituma serivisi iba nziza hanyuma ubundi ugasezeraho umukiriya neza ukanamusaba no kuzagaruka ndetse ukanamubaza uti icyo utishimiye watubwira kandi nunadushimira icyo gihe ubufashije wa mukiriya kumubaza cyangwa se no kugusobanurira muri rwego rwo kugira ngo twumve se hari aho yanenze hari aho yashimye kugira ngo ejo n'ejo bundi nanagaruka mu by'ukuri azasanga ibintu ari sawa yasarakoze cyane ku busobanuro duhangira ngo wenda kuko wari uvuze ngo kuri tekiniki batuye kuri telefone biza ko mbere ko twasoza batuye kuri abantu umwe cyangwa babiri bihuse umuntu umwe cyangwa babiri bagira icyo bibariza Manuel baturutse muri RDB cyangwa bagire n'inama batugira muri rusange bagira abaturarwanda muri rusange kuko twese turahangaha nk'abavuga kugira ngo abaturarwanda bumve tubigire tubahe kuvunguka tuzi tugire icyo tubahawe kugira ngo bamenye telefone baduhamagara reka dusabe ku murongo wa telefone habaye hari umuntu mu by'ukuri bamuturekurira kandi dushimira cyane bagenzi bacu barimo badufasha kugira ngo kino kiganiro kibagereho neza cyane ariko mu by'ukuri ntago twari twarekura Allo Isango Star Allo mwaramutse neza mwaramutse Allo mwaramutse nuhamagara ugabanye televiziyo yawe wongere n'ijwi nta kibazo twakire undi muntu wenda mu gihe dutegereje undi muntu ntabwo byatubuza ko naza turamwakira ntabwo byatuzenda kugira ngo tube tuganiraho hano hari ikibazo mu by'ukuri ushaka kwibaza nkavuga nese Allo Yes mwaramutse cyangwa mwaramutse neza turashima Imana mwari muri rusana ku bintu bigendanye uwo mutumirwa mwatumiye arutana ku bigendanye n'amaresitora serivisi uko abaturage bazihabwa ariko hari indi mitu tuba tutumvise ego hari ijambo akoresha simeringi agakoresha trapsoni ayo yicaye imbere hari abakora uwo mwuga ariko batarize kandi bafite umwuga w'ubucuruzi mujye mudutora kugira ngo natwe abari mu ntara bari he ibyo twumva tujye mudutora n'ubwanyura mu cyongereza turagikunda ariko simeringi hari abantu baba batazi icyo bivuga kandi dukora umwuga w'iresitora kugira ngo tumenye serivisi zose uko zanozwa ariko tugendanye n'ururimi ukuntu nubura niyo muri imbere aho ngaho ubu zirimo abanyarwanda bose batumva bagerageje kudusobanurira icyo nicyo nasaba gusa kugira ngo tugendane ngenda bakurikira buri munsi urakoze cyane nawe urakoze cyane reka tugushimire cyane inshuti yacu ni first impression twari tuvuze yes ni uburyo ugaragara ukigera hariya uburyo bakwakira bwa mbere ishusho ubona werekana ishusho wowe utanga serivisi ishusho werekana ku muntu uje gusaba serivisi niyo yerekana uburyo serivisi iraza kuba nziza cyangwa se ntibe nziza niba werekanye ishusho mbi wakira umuntu urakaye cyangwa se wakira umuntu useka bihita bikwereka ishusho ivuga ati serivisi za hano zishobora kuri bugende neza nicyo wenda twitaga first impression batubabarire cyane bizera ko sabibazi rwose nyamuneka ya urakoze cyane twakati undi muntu umwe wenyine Allo Isango Star Allo
twakwakiriye kandi okay ntacyo ubwo ngubwo ni haboneka undi umwe wa Ariko nyuma umurongo wa telefone ntabwo yavugaga undi muntu umwe wenyine tukiri aho ngaho mu by'ukuri twakwibaza tuti ese bwana Manuel nuhamagara ugabanye televiziyo yawe twakwibaza tuti se bwana Manuel tukiri aho ngaho tunasoza mu by'ukuri hari ikintu kikigaragara mu maresitora dufite hano mu Rwanda cyangwa se mu mahoteli amwe namwe ugasanga hariho wa mutima wo gukoresha ba bantu batabifite batabyigiye mu by'ukuri ugasanga ni bamwe na bamwe bavuga bati serivisi ya hano ikintu cya mbere gituma ipfa ni ukubera yuko wa muntu cyangwa se wa nyir'ubwite azana wa muntu utarabyigiye kubera yuko atazamuhemba wa mushahara ungana na wa wundi wabyigiye ese mu by'ukuri kino kintu hamwe mu bifite mu nshingano mubona ari igiki mugiye gukora kugira ngo murwane nacyo cyangwa se kigeze he kirwanya twatangiye kugikora twatangiye kubikora nigeze gukomoza nubwo atari yo yari insanganyamatsiko ariko nigeze gukomoza ku itegeko ry'ubukerarugendo risaba ibigo by'amahoteli n'iby'ubukerarugendo ndetse n'amaresitora n'amabare gushaka ibyangombwa twita operating license ni uruhushya rwo gukora mu Kinyarwanda muri ibyo byangombwa hari amabwiriza atandukanye twashyizemo harimo n'ibijyanye no kuba ufite abantu bize bari trained bize ibintu by'amahoteli ariko ibyo nabyo ntibivuga ngo abari gukora nanone ntabwo turakemura ikibazo dutera ikindi abari gukora mu kazi bagiye kuva mu kazi kubera ko dukeneye abize ahubwo nizo zangama nakubwiye hariho gukorana n'abafatanyabikorwa batandukanye mu buryo bwo kugira ngo tuzamure ubumenyi bw'abari muri industry ibintu bishobora kutaba umunsi umwe ukwezi kumwe ariko byibuze mu gihe cy'umwaka imyaka ibiri mu ntego dufite hari aho tuzaba tugeze bandi bari mu kazi azi gusoma no kwandika wenda yarize troncome hari aho yageze ubumenyi bwe tukabuzamura tunyuze mu bafatanyabikorwa hanyuma akenshi ariko tugahatira tugakangurira abantu ko bafata abana urubyiruko rwize ibintu akaribo bakora tutirengagije ko nabo ngabo barimo bakeneye ubundi bumenyi buri hose hari ingamba ziriho zigendeye kuri iryo tegeko navuze amabwiriza ndetse n'abafatanyabikorwa benshi bashaka kudufasha kubera ko ubukerarugendo ubona ko ari segiteri ifitiye akamaro igihugu bwana Emmanuel urakoze ariko mu gihe ukiri aho ngaho kugira ngo nasubize nanjye ikibazo wenda nari mfite n'ikigaranye cyane uvuga ntagenda wenda utadufashije uvuga ko hari ushobora tweretse wenda ko ibijyanye bitangire serivisi muri aba mu hoteli n'abantu bakina mu mukerarugendo kuri ubu wenda bigeze kuri 75% kuri ngo none nkamwe nka RDB umva ko mugenzura umunsi ku munsi abantu bakora izo business nkamwe niye imigambi mufite kugira ngo bizanozwe wenda bigere ku 100%. Ni nk'iyo migambi utubwire muri make y'imigambi mwumva mufite. Mbo icyambere ni icyo again ni nk'icyo mvuyeho. No kuvuga ngo ibigo byinshi mu Rwanda ntabwo biraba licensed, ntabwo bifite iyo license. No kuvuga ko bitaruzuza za requirements. Ubu wenda ubu tuvugana dufite itariki ntarengwa ya tariki 30 z'ukwa 9 ko bose bagombye kuba babonye ibyangombwa. Ushobora kumva ari igihe gitoya ariko birafasha abantu kuvugurura. Hari amatraining abantu bari kugenda bakora ku giti cyabo ko burya nawe bikoze business ugomba kwikoramo investment. Ingamba ya mbere nuko abantu bagomba kugira ibyangombwa kubera ko tuguhe ibyangombwa nuko tuba twarebye ko wujuje ibisabwa mu buryo bw'inyandiko tukaza tukanagusura physique tukareba abakozi bawe tukabareba tukareba aho ukorera ibyo tuzabona bikabije cyane tuzabasaba kuvugurura wenda kuba bahagaritse gato bakavugurura. So zimwe mu ngamba izindi ngamba nkuko nabivuze zo zihoraho n'izama training no kuvuga ngo guhozaho amahugurwa ahoraho ni ingamba ziriho. Ariko itegeko wenda imvuze itegeko birumvikana mu buryo bumeze nko guhata kamugeta amabwiriza ntabwo aragera ku bigo byose. Niba tuvuga amaresitora arenze n'amabara ibigo birenze 200 ubu tukaba tukiri kuri 600 ni ukuvuga ngo aho hose turacyabona ibibazo kuko tutarabageraho. Ariko ngira ngo ni igihe ahubwo wenda twagombye kwiha nkuko nabivuze 2020 ni target turi kuvuga tuti ni intego turi kuvuga tuti serivisi zagombye kuba zageza aha byumvikana ko abantu benshi bazaba licensed kandi tugira ibyo twita mu Kinyarwanda muramfasha tugira amatsinda akora joint inspection
akora agent inspection, ni ukuvuga ngo dusura ibigo kenshi dukoranye n'izindi n'abandi bafatanyabikorwa barimo nk'umujyi wa Kigali, bari mu turere, barimo polisi, barimo minisante, tugenda tureba ibintu bijyanye n'imitangire ya serivisi. Akenshi nubwo dufite agashami gashinzwe ibyo bintu umunsi ku wundi. Hanyuma wenda ikindi no kumva umukiriya, kumva umukiriya icyo avuga. Ubu turashaka gushyiraho urubuga abantu batangiraho ibitekerezo byabo bya serivisi mbese zishobora kuba zabaye kugira ngo tubone aho dutanga inama. Ibyo byose ni mu ngamba zo kugira ngo serivisi zikomeze zigende zitera imbere zamuka. Turakoze cyane Fifi, ndumva twashimira umutumirwa wacu tukanasoza. Nibyo koko ibibazo byo ni byinshi cyane, turabifite byinshi cyane, ariko kubera igihe, burya igihe nacyo ni ingenzi, kandi igihe nacyo ni kimwe mu bishobora mu bijyanye n'inozwa rya serivisi nk'uko twakomeje kugenda tubikomozaho. Reka wenda tukiri aho ngaho Bwana Emmanuel tumushimire cyane kuba yitabiriye ubutumire bwacu. Wenda mbere ko tumurekura, wenda sinzi hari icyo ufite wabwira baramukorera buri munsi abari bafite mu mahoteli, abakira mu kirarugendo, nk'ikintu mvuye muri rusange wababwira. Akantu gato, ibigo by'amahoteli, by'ubukerarugendo, amaresitora, amabare, nuko tubereye hariya kubera bo ntabwo bagombye gusitaragoringa bagira ikibazo kandi duhari. Burya abantu iyo bishyize hamwe n'ibyo by'amahugurwa bavugaga, hari abashobora kwishyiramo bakaduhamagara bati mwadufasha iki, mwakora iki, kuko turashaka gukorera hamwe. So bibande mu gukurikira inama, bibande kumenya RDB, bamenye ko tubabereyeho, atari amategeko tutabereyeho kugira ngo amategeko. Dore ko hariho bamwe hamwe mushaka kuhagera mugasanga mu by'ukuri umuntu umwe arahungabanya ati. Twumve ko turi abafatanyabikorwa kandi badushake kenshi. Tuganire nabo, batuganirize aho bafite ibibazo, tubagira inama. Tugamije ko ibigo bitera imbere, abantu bakabona akazi mu nshingano zimwe za RDB, harimo no kugira ngo imirimo yongere. Ngira ngo muzi ko n'ikigo cya capacity building izo nshingano bazizanye muri RDB, so mu guteza imbere rero umurimo byose biri muri RDB. Ni ukuvuga ngo rero batwegere, tujye inama uburyo abantu business za growing zigakoresha abantu benshi kuruta. Urakoze cyane. Twari turi kumwe na Emmanuel Nsabimana, akaba ariwe ushinzwe serivisi n'ibigo by'amahoteli n'ubukerarugendo muri RDB. Twagushimiye cyane kandi tuvuga ati n'ubutahane tubifuza ubutumire bwacu, twizera ko muzabwita. Nta kibazo, murakoze cyane. Nanjye nshimira Isango Star, murafatanya ibikorwa beza. Murakoze. Reka tubashimire cyane, nshimira na bagenzi bacu bakomeje kudufasha, nshimira mwebwe mwese mwari mudukurikiye. Nyamuneka tubabwira tuti burya mudahari ntabwo twaba turi hano, ariko turabukunda cyane, niyo mpamvu natwe tuba turi hano ku bwanyu. Reka dushimire cyane na bagenzi bacu badufashe kugira ngo kino kiganiro kibagereho neza cyane. Tuvuga tuti ku buhanga bw'ibyuma Fisi nakomeza agire ibihe byiza, ndetse na confiance kuri kamera nawe nagire amahoro y'Imana. Reka dushimire mwebwe mwese, shimira na mugenzi wanjye Origene. Nafi urakoze cyane. Dushimira n'abahamagaye, abahamagaye tukabakira, cyangwa ama network ntibyemere, tuvuga ati muri abafatanya ibikorwa natwe bacu, kuko duhari ahanga kubera mwebwe. Turashima kandi tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda za Isango Star TV. Twe ikiganiro The True Service akagaruka kwa mbere kuva 3:00 kugera 4:00, mugira amahoro y'Imana. Bye bye.